y'Uwiteka Imana igutegeka. Amena. Uyu munsi ninumvira iby'Imana ishaka kubura, nkagendera mu mategeko y'Imana, nkagendera mu bushake bw'Imana, Imana izajya itegeka imigisha yanjye isange. Imana izajya itegeka imigisha yawe igusange, izajya itegeka amahoro yawe agusange. Reka munyemerere dusome umurongo wa 7. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira. Haleluya. Ngo bazaca mu nzira imwe bagusanganiye kukurwanya, ngo ariko ngo bazaguhunga baciye mu nzira ndwi. Amen. Ngo Imana izakurwanirira, bazaca mu nzira imwe, kuko ngo ni imigambi imwe bafite bikoze. Baragati tugomba kumurwanya, turakoresha iyi strategy, turavuga ko ari umugome, turavuga ko ari umwicanyi, turavuga ko abeshya. Ariko Uwiteka azategeka ngo banyurane mu nzira ndwi, batandukanye, imigambi yabo iburizwemo, kugira ngo izina ry'Uwiteka ryite rihabwe icyubahiro. Haleluya. Bazaza bafite imigambi imwe, bazaza bafite gahunda imwe yo kukurwanya no kukunaniza, ariko Uwiteka ngo azagira ute muri ya nzira imwe baciyemo, ngo Uwiteka azahita abirukana bose batatana, bace mu nzira imigambi yabo iburizwemo. Haleluya. Ibaze mwari muri mu nzira imwe, none bibaye ngombwa ko mutandukana. None si cyo mwari gukora, mwari mwarakishoboye. Umwe aciye ibumoso, undi aciye iburyo, undi aciye, baciye mu nzira indwi. Inzira ndwi ni inzira nyinshi, kandi bari banyuze mu nzira. Nubwo bari bafite umugambi umwe, bari bafite gukora kimwe, bari bafite gutekereza kimwe, ariko kubera ko bubaha Imana, Imana izajya ibatatanya, ibatatanyirize mu nzira zirindwi, kugira ngo icyubahiro cy'Imana gikomeze kuba kuri wowe. Bazajya batekereza kukurwanya, Imana itibirukansa, banyura mu nzira batatanya, bakwira imishwaro, babura aho bagutegera. Ni ukuvuga ngo baguteze ari benshi. Ni ukuvuga ngo baciye mu nzira zirindwi, tubigeranye ko uyu munsi bari abantu barindwi, kandi bari bari guca mu nzira imwe, ariko bibaye ngombwa kubera umugambi w'Imana bagiye gutandukana, bace mu nzira zirindwi. Ntabwo bari bakigeze ku mugambi wabo. Ngo niwubaha Uwiteka azajya abacisha mu nzira zirindwi, kandi bari baje mu nzira imwe, bari baje mu mugambi umwe, ariko ngo bacishe mu nzira zirindwi kugira ngo izina ry'Uwiteka ryubahwe muri wowe. Nyemera usubire ku murongo wa 6. Uzagira umugisha mu majyana no mu mazi. Haleluya. Ngo uzagira umugisha mu majyana no mu mazi. Ni ukuvuga ngo nugenda uzahabwa umugisha, aho uzahagarara uzahabwa umugisha, ibyo uzahabwa uzahabwa umugisha. Waje hano urahabwa umugisha wo kuza hano mu nzu y'Imana, uraza gusohoka, uraza guhabwa umugisha wo gusohoka uvuye mu nzu y'Imana. Haleluya. Ngo uzahabwa umugisha mu majyana no mu mazi. Ni ukuvuga ngo nugenda umugisha uri kumwe nawe, niwinjira umugisha uri kumwe nawe, kuko wubaha Imana. Garuka ku murongo wa 1. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Haleluya. Ngo nugira umwete, ni ukuvuga ngo Imana izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Imana izajya igushyira hejuru, Imana izajya ikuzamura, Imana izajya ikwambika icyubahiro cyayo, Imana izajya ikuzanira ubwiza bwayo, Imana izajya ikuzanira amahoro yayo ari kuri wowe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amahoro yayo azahora kuri wowe, ubwiza bwayo buzahora kuri wowe, icyubahiro cyayo kizahora kuri wowe, kuko Imana iguha umugisha amajya no mu mazi. Ariko kondisiyo ni wubaha Uwiteka. Ni wubaha Uwiteka byose bizakuzaho. Imana izabitegeka. Ntabwo noneho ari no gusaba ngo mpa, Imana irategeka kuko wubaha Uwiteka bikuzaho mu gihe cyayo, kandi bikuzaho mu gihe cyawe, kugira ngo ugubwe neza, kuko Imana yamaze kubona imigambi iri muri wowe. Amena. Imana yamaze kubona gutekereza kwawe, kuko ibyo uri gusaba byose uri kubisaba kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Niba uri gusaba ikintu runaka kugira ngo izina ryayo ryubahwe, Imana iragitegeka. Ariko niba uri kugisaba kugira ngo wishyire hejuru, ntabwo Imana icyohereza. Ariko niba uri kugisaba kugira ngo izina ryayo ryubahwe, Imana irabitegeka kuza. Haleluya, Imana ishimwe. Somera ku murongo wa 8 n'uwa 9. Imana ishimwe. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagenda mu nzira ikuyoboye. Haleluya. Haleluya. Ngo niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngo ukagendera mu nzira ikuyoboye. Ngo nugendera mu nzira Imana ikuyoboye, Imana izategeka umugisha kukuzaho, izategeka ubutunzi bwayo kukuzaho, izategeka amahoro yayo kukuzaho, izategeka byose ko bikugeraho, kugira ngo izina ryayo ryubahwe muri wowe, kugira ngo umugambi wayo ugaragarire muri wowe. Amena. Ngo nugira kumvira Uwiteka, nugira kumvira Uwiteka, Imana izagira itegeka bigusange. Nugira kumvira Uwiteka, Imana izagira itegeka bikuzeho. Uzajya ugenda Imana ibyohereze, aho uzakandagira hose mu izina ryayo bizakubaho, bizakuzaho. Haleluya. Kuko ngo niwumvira amategeko yayo igutegeka. Imana ishimwe. Imana irashaka ko twumvira amategeko yayo, Imana irashaka ko tugendera mu ijambo ryayo, kugira ngo ya migisha yaduteganyirije ituzaho. Ese ni iki gituma imigisha itatuzaho? Ko dusenga kenshi, tukiyiriza kenshi, ndetse tukaba mu rusengero kenshi, ese koko tugira kumvira Uwiteka Imana yacu? Tugira kumvira amategeko y'Imana? Imana idufasha cyane. Ndagira ngo wongere utekereze, ese ni iki gituma imigisha Imana yategetse kunzaho itari kunzaho? Ngo ariko niwumvira Uwiteka Imana yawe, mu iyo migisha yose izagira ute, izakuzaho. Iki ni igitabo cya Mose cya gatanu yanditse amenyesha, atubwira, yarayobowe n'Umwuka Wera. Haleluya. Umwuka Wera uyu munsi niwo ubasha kugusobanura kugendera amategeko y'Imana, kugira ngo ya migisha y'Uwiteka Imana itegeke kukuzaho. Reka mbabwire, tugiye kuba mu gihe cyo gushima Imana bubaha Uwiteka, kuko Imana igiye gutegeka ibyacu byose kutuzaho, kubidusanga. Igiye kubitegeka ngo bize, aho Uwiteka igiye kugitegeka bize. Buri munsi buri cyumweru tugira amashimwe, kuko yabitegetse bikaza, kuko yabitegetse bikadusanga, kuko yabitegetse birajya birwanira kutuzaho, kubera ko twubashye amategeko y'Uwiteka Imana. Imana idufashe. Dusomere 10. Amahanga yo mu isi yose azabona yuko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye, kandi Uwiteka azakugwiriza ibyiza by'imbuto zo mu nda yawe, n'iby'amatungo yawe, n'iby'imyaka yo ku butaka bwawe, mu gihugu Uwiteka yarahiye basogokuruza banyu yuko azaguha. Haleluya. Ngo mu gihugu Uwiteka yarahiye basogokuruza banyu ko azaguha. Aya masezerano Imana yahaga Mose, nzaguha umugisha. Muri iki gitabo cyo gutegeka igice cya 28, Imana ibwira ngo nzategeka iyo migisha yose kukuza. Imana izayitegeka ngo igihugu nasezeranyije basogokuruza banyu. Haleluya. Ibyo Imana yagusezeranye bizakuzaho, ndetse n'urubyaro rwawe bizabazaho niwubaha Uwiteka. Ibyo se utagezeho uzabigeraho mu izina rya Yesu. Ibyo wowe utigeze ugeraho niwubaha Uwiteka, Uwiteka azabikugezaho. Ibyo watekerezaga ko uzakoresha ubwenge bwawe ukabigeraho ukaba utarabigezeho, uyu munsi niwubaha Uwiteka urinjira muri ya masezerano ya so na sogokuruza bawe batinjiyemo, urayinjiramo. Amena. Mose ngo yinjiye muri yarimo binjiye muri amasezerano, bagomba kwinjira muri, tugomba kwinjira muri amasezerano. Yabwiraga wese nabo bagomba kwinjira muri ayo masezerano. Tugomba kwinjira mu masezerano Imana yategetse ko tuzinjiramo. Tugomba kwinjira. Turinjira mu butunzi Imana yaduteganyirije ko tuzinjira. Hari abantu ndagira ngo mwumve neza, hari ibyo Imana yatuvuze twambaye umubiri, tugomba kuzabihabwa twambaye umubiri. Amen. Kandi nitumara kwamburwa n'uyu mubiri tuzahabwa iby'ubugingo twasezeranijwe byo kuzabona Yesu Kristo umwami watubambiwe. Amen. Tumaze kwamburwa uyu mubiri, kuko ngo tuzambikwa undi mubiri udapfa. Haleluya. Kuko Imana ishaka ko uyubahiriza buri tegeko, ubutunzi bwa Imana yaduteganyirije byinshi tutashobora no kurondora, byinshi uyu munsi tutashobora no kwikorera. Imana yarabiteguye, ariko irashaka ngo uyubahe kugira ngo ibikuzanire. Ariko se kubaha Imana bikurimo kugira ngo Imana itangire kwitegeka. None ntabwo Imana iri kubwira ngo gusa irabitegeka nimugende, irabibwira ngo nimugende mugere kuri kanaka, irabibwira ngo nimugende mumenye runaka niwe nabiteganyirije, nibimusange, nibimuzeho. Tugomba kuva mu guhangayika no kubabara tukaba imbere y'Imana, tukaba mu mategeko y'Imana. Imana igategeka iyo migisha yacu kugira kutuzaho. Haleluya. Igategeka iyo migisha yacu kutuzaho. Ariko se ntituri gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima? Sicyo kibazo. Ntituri gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima tukaba mu masezerano nta mpamvu. Ntituri gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima tukinjira mu byaha, tukinjira muri kamere. Imana idufashe. Komeza dusomere. Umurongo wa 12, Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza, ngo ajye kuvubira imvura mu bihe byayo, aho umugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Amen. Ngo Uwiteka azagukingurira ijuru. Umva, ijuru riragukingukiye, kuko wubashye Imana ijuru rirakinguka. Niwubaha Imana ijuru ngo rizakinguka, ngo agusukaho imigisha ye yose. Ni ukuvuga ngo niwubaha Imana azajya, ni ukuvuga ngo mbega kugira icyo ubwira Imana ni nko gusona, kora kuri sonete kugira ngo bumve. Uzajya ubwira Imana ariko umuvandimwe byagenze gutya, Imana irategeka umuvandimwe bihinduke mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Imana irashaka ko tuyumvira, igategeka ibyo byose bikatuzaho. Imana irashaka ko twumvira amategeko yayo, igategeka iyo migambi yayo kutubonekaho n'amasezerano yayo kutubonekaho. Haleluya. Ngo nimugire umwete wo kumvira Imana, mukumvira amategeko mbategeka uyu munsi, ngo nzajya ntegeka imigisha yanyu kubazaho. Uko niko Imana yabwiraga Mose, yamubwira ati nimuzagira umwete mukagendera amategeko yanjye, mukubaha izina ryanjye, nzajya ntegeka imigisha yose kubazaho. Niyo mpamvu Abayisiraheli Imana bageze igihe Imana ikajya iboherereza abana mu butayu, bakabona inyama, bakabona imitsima. Mu butayu ntabwo bahingaga, nta kintu cyaheraga. Igategeka amazi kuza. Natwe nitwubaha Uwiteka, izajya itegeka imigisha ahandi abandi bayiburiye kutuzaho. Haleluya. Izajya itegeka akazi aho abandi bakaburiye kukuzaho. Izajya itegeka amafaranga washakaga kwakuzaho mu izina rya Yesu, kandi abandi bagiye bakoze bayabuze, izajya itegeka kuzeho. Ngo niwumvira Uwiteka, akondisiyo niwumvira Uwiteka. Haracyari ijambo kumvira. Nitwumvire byose Imana izagira ute? Izabitegeka bituzeho. Nitwubaha Uwiteka, Imana izajya isunika bize dusange. Nta nubwo ari ukuvuga ngo bigenze gutya, ngo